Ubikora gute? Genda banza nkakutegura, nkagenda mbikora gake gake. Kubera gushyuha. None se ntabwo wibuka ko wandongoye? Ah, ndagufasha. Babiguhembere, ndekura nyine. Ariko ushobora wavuyeho umutima wa kimuntu. Haba iki se? Haba iki cyangwa haba harabaye iki? Icyo nyine nicyo nshaka kumenya. None se umuntu akuguzaho amafaranga ukayamarana umwaka wose, uba wumva nta kibazo ufite? Ikibazo giturutse hese? Ubundi se ayo mafaranga wayampaye ryari? Ariko mana, ntunyumvira. Irumva icyo utari kuvuga. None se ntabwo wibuka ko twahuriye muri bara kwa Kamanzi, ari naho byabereye? Nyumvira, ndagoswe. Use ndibuka iby'umwaka ushize, n'ibyabaye ejo ntabyibuka. None se ushatse kuvuga ko nta deni mfite? Ni ukuri ko Imana ntabwo mbyibuka. Oya nyine, nawe mbwira, wayampaye ngo bigenze gute? Urumva uko byari byagenze ni uko wari washyushye. Uvuga gake se nawe. Nimvuga gake se unyumve gute? None se ubwo nyine ni njye uri kubwira? Urabona ari nde? Kandi numva uri gutangaza. Ubundi se ni gute umuntu agira umushyuko agahita kujyamo ideni? Gusa nyine ngusobanurire. Twe. Urumva nyuma yaho washatse ko wakizina. Nawe ku mazi menshi nka extinguisher nyine, uburaje uranzimisha. Cyane rwose. Gusa twabikoze gute? Nk'umugore n'umugabo. Hanyuma rero ideni rizamo gute? None se urumva twari kubikora ku buntu? Ubwo se wowe ntiwari ubishaka? Gashakwa n'iminsi. Koko sinumva ukuntu twahise tubikora nyine tutaziranye. Ngese ko nari ndi mu kazi cyane. None ukaba uri kwishyuza? Yego nyine, wowe se sinagufashije? Ntusi ibyo bintu ko numva byabaye byihuse nk'ahatari njye. None se ubikora gute? Genda banza nkakutegura, nkagenda mbikora gake gake. Kubera gushyuha. N'indaya se? Uze ngo wari indaya? Nyine nari indaya. Kandi bari barabimbwiye ko hari indaya nzahura nayo ikamfata ku ngufu. Nishyura nyine. Ariko ndakwishyura ibintu ntibuka. None se ntabwo wibuka ko wandongoye? Mba nkuru gukumva mbyibuka. Nange ko utari buvange aho utanyishyura. Reka nkuragaho ukuntuza rero, nta mafaranga mfite. Baguza muri famiye. Ntayo ngira. Ubundi se ayo mafaranga yarangaye? Kenshi. Apu, ubundi haranditse ngo nuha umuntu ideni umwaka ugashira ntuzamwishyuze. Byanditse kwa nyoka ariko. Numva abantu bose barakayera.